Matiyasi, Matiyasi. Ah, motari. Asalama motari. Meze ute? Matiyasi, umeze ute? Amakuru y'iminsi? Cyane, yagendaga kabisa. Amafaranga ari kubura muri ino minsi. Cyane, nanjye narayabuze, ariko ngerageza nka kazunga. Noneho byihorere, noneho njye ndi no kubura versement nkanabura, ndibaza. Sha, ejo nabonye versement, ariko Byagenze bite? nari nariye saa ikintu nasigaranye umufuka. Urabona versement, ntubona yo kurya. Ariko ntacyo buriya. Ntacyo, iyo wariye boss wapfa no kumubeshya ati nzaverse ejo buriya. Mana, ahubwo amasaha ndabona arimo aragenda, ariko njye guhiga. Sha, Tujye jya kurebera guhiga hariya kuko urabona iby'umugoroba. Tujye guhigira kuri kaburimbo, turebe ko hari ikintu tubona. Matiya, biragoye muri iyi Biragoye minsi. kabisa. Kandi kera ngo barayoraga. Byahatari. Ubundi umuntu wamutaye kera ukoze yakoze kera reka. Yakoze Ubu kera ni kabisa. ukunyana yimbwa. Tujye gushakishiriza imbere hariya ko na versement yaboneka. Ariko ndabona batega. Ariko umutinda ajya kwiheba ingata ikabiraguye. Turabagenzi. Turabagenzi. Kandi ni babiri kuri babiri. Meze bite? Muragarukira he bose? Muragarukira he? Ariko abamotari ninde wabaroze sha? Ejo ni Saint Valentin, twe turi mu rukundo. Muri mu rukundo? Mwebwe muri mu bugambo ngo turajya he? Twabahagaritse. Saint Valentin se, Saint Valentin ibera hano mu muhanda? Saint Valentin, ariko natwe turashaka amafaranga. Twe nta muntu wabahagaritse. Ni Saint Valentin. Urabona uyu mukobwa nk'uyu nguyu namutegera moto, taxi voiture izagiye he? Saint Valentin mu muhanda? Wamujyanye muri hoteli cyangwa muri lodge? Hanyuma wowe uzi natire kuna ikintu cya mbere, reba ahantu ukuntu hameze, ukumva ibibazo muba mufite ubugambo. Mathieu, Muratega, twigende, muratega. twigende, Mujyane bwa moto. N'ubundi nawe nta kintu bibereye. Mwamutumye Nta kintu n'icyo Nta mugore kintu bibereye. Nta bariho abantu nk'abo. Nta kintu baba bariho abantu. Mugende, ejo ni Saint Valentin, ubugambo. Mugende, njye mugende. Chere, ndagukunda rata, sinaye urankunda cyane. Byose ikintu nagukundiye cya mbere njye mu buzima, aya mabere yawe nyabonye n'aka gataya, aka gasayizi, yewe we she, numva napfuye. Nawe chéri. Ndahiro, ni ukuri ndagukunda cyane. Ubu nta wundi muntu ushaka kumarika. Oya, ntabwo nabikora. Ndahira ngo ni ukuri. Sha, byihorere, bari abagenzi babwira abamotari nabi buriya kuko. Oya, bariya abagenzi, icyo mbona uriya musore nta kintu ariko ni ukucyatsa, arimo aracyatsa kugira uriya mukobwa mwemere. Hanjye buriya ari maranganyisha Saint Valentin. Saint Valentin se ni ibi? Saint Valentin mu muhanda Saint w'itaka? Valentin ni ibiki? Mu Saint Valentin muhanda mu muhanda w'itaka? Nta na hoteli, nta kintu, Saint Valentin. Ese ibyo bintu Saint Valentin birashoboka? se ni ibi? Ibyo ntabwo bishoboka. Si ubugoryi ubundi bajya gukora ngo barishimana ko bakunda. Ese Mathieu? Uriya musore nta nubwo anamukunda. Ntabwo amukunda, nanjye nayibonye rata. Matiya, Matiya, kiriya kintu ni igiki? Kibaba we, kiriya. Kiriya kintu. Sha mota. Oya. Urabona ari igiki se wowe? Ndagiye. Niko, kiriya kintu urabona, wowe urabona ari igiki? Abarira. Urabona ari igiki, mana? Ndigendeye rwose, oya. Ko najya ni ikintu kimeze nk'inzoka. Ruriya runtu ko ari runini, si inzoka isakuye, mana? Ruriya runtu rurenze inzoka, rurenze inzoka. Ariko se bariya abagenzi nabo rero, nta kuntu nta mugenzi yaba atandukanye n'abandi. Twirukanka. Mana, abantu twiruke cyacu yice. Twirukanka. Oya, oya, ndabarira, ntabwo ngenda moto wabona umwanya wo kuyatsa. Oya. Oya. Mana, njye ndagiye. Babarira. Ndayijyana gutya. Ashwi da. Ashwi. Mwiruka sha, mota mota, abasi bamotari ra, abasi bamotari. Utamubaye iki? Bimaze bite? Mbega, mbega, mbega dupfuye! Uriya ni umuzimu mwinshi. Uwuhe se? Tubonye inzoka noneho iragera gutya. Bamubanye iki? Muracyahagaze ngo Inzoka mu muhanda se? Mbese muhagaze? Inzoka mu muhanda? Muhagaze mu nzira. Inzoka mu muhanda? Ya! Inzoka! Oya, oya, oya! Inzoka, mama! Muhagarare, muhagarare, muhagarare! Byari igitekerezo nungutse, ariko murakurutse yo kwiruka duhunga inzoka, abantu b'abagabo. Batatu, batatu. Batatu, ntabwo uriya nzoka twajyana tukayica amazi. Nta nubwo byumvikana. Ubwoba, mana. Yerekeye ubwo, ariko se abantu b'abagabo batatu, ese ubwo ko turari mu muhanda muyisanze mugata moto nk'uko mubivuga, igusanze mu buriri bwo ntiwatabaza ukayica? Ukuntu yangana. Kuba umugabo ni akazi. Tujye kuyica. Wowe yumve ukuntu gahunda imeze, muze dusubire tujye kwiga. Tujye kuyica, tujye kuyica. Umukobwa araza se? Nawe araza dore. Naza, tugenda turayica. Tugera tuyice. Nta kuntu abantu b'abagabo batinya inzoka, mana. Dore amabuye, mutore amabuye. Mutore amabuye we. Mutore amabuye. Turayica. Akira. Mbese n'umukobwa aratera? Aratera. Shari aranayizinga, afata ibere akanafata akagura akayizinga igama hamwe. Umuntu uzinga inzoka ari uwabyaye? Abakobwa bose barazizinga. Tugende, tugende. Tugende, chéri. Tuve mu magambo. Moto ko ari ngizi ya nzoka iri. Oya, moto nayibabonaga. Ihehe se? Moto si ngizi. Ahubwo nyiri moto ni Nayibabonaga. Hariya. Njye niyo twayibonaga mani. None se iri he? Ngaho muyinyereke. Inzoka iri he? Iri hehe? Mbese erega Moto inzoka ntabwo twayibonaga mani, ni bibi cyane. erega wasanga umwana Abamotari yakwikanze barasaze. ikiruka. Bibona baza kwibaraguza ngo badutware. Nabibonye. Wasanga moto ni. Cyane ni abasazi. Twigende mugende mwabasazi. Isobana umugenzi. Umeze neza. Ujye he? Ujye he? Naba nawe shawe isobana umugenzi. Ujye Kanyamu. Sha. Yari nyaku we. Oya. Angahe? Six. Senyisa. Okay, ndaguha. Mani 1000. Ndaguha 1000, we nabonaga wahaha. Twaduparikanye mani. Ni ukukuremera. Motari ihangane nawe. Nta Nabaye kundi nyine. Iyi. Baza muri bariya abakobwa ba Sebante ko nawe ugiye Ariko gutwara. ndari ufite ikibazo. Oya. Nizere yuko nta bibazo. Oya, ndaza kumera neza nta kibazo. Sha naba nabonye umugenzi. Oya. Ngeze sha ndamukura. Reba inzoka. You fade away, afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you? Se kumagaritse. Fata moto neza mveho ubundi mubwire ikintu ushaka. Ikibazo none se urahamagaritse tutageze mu rugo. Wabaye uretse ariko. Okay, nta kibazo. Nawe uvaho nta kibazo. Wowe numbwire icyo ushaka kumva. Mfasha. None se ubundi umukobwa mwiza nkanjye uramujyana umugeze mu rugo? Ni mwiza mbere. Ni mwiza kabisa. Utuye he se? Bageze cyane hafi. Ni ukuri ndumva mpise ngushaka. Ndababyura ubundi abakobwa nkamwe ni mwebwe babuze kabisa. Nimwe mwabuze rwose. Nkunda umuntu umbwira akaza yihuta. Wese wese tukijyana mu rugo. Yego, ni hafi. Ni hafi ntabwo ari kure cyane. Tujyane mu rugo. Cyane tujyane mu rugo n'ubundi. Wowe ni ugukozaho ntabwo. Urabyemeye? Ngwino tugende kuko ngwino tugende wewe gusa. Ntabwo bitinda rwose. Rero tujyane. Gusa dore ni hano nibera nyine. Mota uba haha. Dore nibera hano niho dufitemo akaduka. Ahantu heza. Ahantu heza n'ubwoko nyine tugira umwana dore.